Mwongeye kwirirwa ndabaramukije, ndabashimiye kandi ko mwahisemo gukurikirana ibiganiro byacu kuri uyu muyoboro ruzingiye aha. Uyu munsi nabateguriye ikiganiro kigira kiti ubugome bukomeye bw'abanyamadini, abakirisitu bose mu idini rimwe. Iyi ngingo turayiganiraho ku buryo burambuye kugira ngo mwumve uko tubibona, uko abanyamadini bagira nabi abantu muri rusange kandi ko batubeshya ngo baratandukanye, cyangwa se ko twe tuyarimo twibeshya ko dutandukanye nyamara ariko turi bamwe. Abapasitori, abapadiri, abashehi na ba bandi bose bahambaye biyita ko ari ba apotre nk'uko babivuga mu mazina yabo, ngo ni ba aposo, intumwa, n'ababishopu basesekaye hirya no hino ku isi, cyane cyane mu Rwanda rw'iki gihe. Bariya ni abantu bakomeye mu bushukanyi, mu buriganya, kuko bigisha Imana itari iwabo kandi bakayigisha bene wabo bagamije kubashakamo indonke. Impamvu iki nkita ubushukanyi n'ubugome ni uko no mu bitabo bwabo bakoresha bibayobora usanga harimo aho barahuye ayo mateka, bo babwira abantu ko bagomba kumenya imana zabo, nyamara ariko bo bagakoresha iyo mana baza gusenya imana z'abandi. Icyo nshaka kuvuga ni iki: umuntu wavukiye mu Rwanda agasanga ababyeyi be bariho basenga, habayeho igihe undi muntu wavuye mu Butaliyani araza aramufata amushyira mu ishuri, amubwira ko hariho indi mana nziza iruta iyo yabasanganye. Nuko wa mwana uvuye mu ishuri koko arabiyoboka, yumva iyo mana uwo muntu yamubwiye ni nziza, ahita agaruka atangira kuyikubitira bakuru be, bene se, ba se n'ababyeyi be ngo nibayiyoboke, ngo kuko iyo basengaga ngo ni amashitani. Kandi mu by'ukuri ikintu cyitwa shitani nticyabaga mu Rwanda. Ikintu cyitwa shitani nticyahoze hirya no hino ku isi, nta cyari muri Kongo. Ikintu cyitwa shitani nta kiri mu Buhinde. Gituruka hehe? Gituruka mu Butaliyani. Shitani ni igihimbano cy'Abataliyani bagikomoye muri Isirayeli, nk'uko nabibwiye mu biganiro byabanje. Icyo kintu rero iyo uje kucyigisha umuntu bisaba ko urimbura icyo yizeraga. Ibyo rero bisaba ko uri umugome, bisaba ko uri incakura kandi uri n'umuhakanyi, uri n'umushukanyi kandi, kuko urabanza ugahakana iyo mana yanyu gakondo, ukaba incakura, ukerekana ko iyo uzanye ariyo nziza kuruta yari isanzwe, ukaba n'umugome kuko ubeshya kandi ukananyunyuza abo ngabo usanze utwabo. Kuko nko muri iyi mana uko ngiye kubibabwira y'abakirisitu, muraza gusanga ari imana ikenesha abayiyobotse. Niyo mpamvu nkubwira ngo umupadiri, umupasiteri, umushehi, nubwo atari umukirisitu ariko nawe yigisha imana ya Aburahamu. Ikintu bashingiyeho gikomeye bose ni ugutanga ibitambo, amaturo n'icyacumi. Ibyo bisaba ko uri umushukanyi kandi uri umugome, kuko niba udatinya gufata amaturo y'imfubyi n'abapfakazi uri umugome. So kuri nge, padiri, pasitoro, bishopu, aposo, bose ni abagome kandi ni abajura bashukana. Dore aho nshingira. Tugiye nko mu gitabo cyabo bakunda gukoresha cyitwa Ku Ngoma, ingoma ya mbere mu gice cya 28 umurongo wa 9 haranditse ngo: nawe Salomo mwana wanjye, umenye imana ya so, ujye uyikorera n'umutima utunganye kandi ukunze, kuko Uwiteka agenzura imitima yose, akamenya iby'imitima yibwira byose. Numushaka uzamubona, ariko numureka azaguca iteka ryose. Muri iyi nteruro imwe gusa harimo ikintu gikomeye ngo Salomo mwana wanjye, umenye imana ya so. Hari ubwira Salomo ngo amenye imana ya se, hari ubuza Salomo kuramya izindi mana, ahubwo akaramya imana ya se. Ku bw'izo mpamvu uramutse uzanye igitabo cyanditsemo gutya utari umushukanyi, ntabwo wafata umuntu ngo umusabe kuramya imana y'Umuyahudi kandi uwo muntu ari umunyarwanda na se ari umunyarwanda, nawe wamubwira ngo aramye imana ya se. Nyamara bitwaza uyu murongo bakabona ko Salomo yagombaga kuramya imana ya se, bagaragaza ko imana ya se yari ikomeye, nuko bagahita batwara abandi bantu bakababwira ngo namwe nimuramye imana ya se wa Salomo. Ni nk'urugero, niko bigisha. Ibi rero ni ubushukanyi.
ubwo Salomo yatojwe kuramya Imana ya se, nanjye wagombye kuntoza kuramya Imana ya data. Igihe umbwira ko ndambyina Imana ya Salomo, ukantegeka kuramya Imana ya Salomo, kandi Salomo yasabwe kuramya iya se, uri kunshuka, uri kunyica, uri kumvana ku Mana yanjye ukoresheje interuro y'umuntu wasabwaga kugira gute? Kuramya Imana ya se. Ngaho ahantu hato mpera mubwira ko ari abagome, ari n'abashukanyi, bigisha ibyanditse neza bakabyigisha babicuritse mu nyungu zabo. Noneho rimwe na rimwe hari igihe uzumva bamaze kwigishwa ukumva basenga bati, Mana ya Daniyeli na Isaka na Yakobo, turakwinginze udufashe muri ibi n'ibi. Iyo Mana uri guhamagara ni iya Daniyeli, ni iya Isaka, ni iya Yakobo. None se wowe muri abo ngabo urinde? Uri gusenga Imana ya Yakobo kubera iki? Nta Mana yawe igira. Ese ntiwumva ko Imana zigira ba nyirazo? Ntiwumva ko iyo Mana ari iya Daniyeli? Ntiwumva ko Imana igira nyirayo? Ntiwumva ko Imana iba mu mutwe w'abayizera? Kuki udasenga Imana yawe ugasenga iy'abandi? Uwigishije iki kintu ni umugome, yishe intekerezo z'abantu. Ibi tuvuze hejuru bikwereka neza rwose ko umuntu aba yarangiritse burundu iyo yambaza Imana y'abandi bantu bapfuye kera kandi nta sano bafitanye, nyamara we afite Imana, afite nawe n'abandi bantu bafitanye isano nawe, nabo bagomba kuba bariho cyangwa banapfuye ariko nabo bari bafite Imana basengaga, ariko akaba adashobora kuyambaza, akambaza iy'abandi. Umuntu aba yaramaze gupfa mu ntekerezo. Ibi birakuganisha ku kintu gikomeye. Amadini yose ya Aburahamu, amadini ya West, amadini yazanywe n'Abaromani, ikintu ashingiyeho cya mbere ni ukwica kamere. Ibyo bivuga beruye, basaba umuntu gupfa muri kamere, ngo turakwica kamere uhinduke icyaremwe gishya. Iyi nteruro niyo iyo umuntu yirunduriye mu myemerere y'Abayahudi nk'uko yigishwa n'ababishopu n'abapasiteri n'abapadiri, akayimira bunguri koko akayumva, mu by'ukuri koko kamere ye irapfa kandi aba icyaremwe gishya. Aba icyaremwe gishya uramureba ukabona ni igishishungwe. Aba icyaremwe gishya kuko abona abavandimwe be akavuga ngo si bene se, ngo bene se bari i Kanani kandi atuye mu Rwanda atarigeze arenga umupaka. Aba yarabaye icyaremwe gishya. Mu yandi magambo aba ari igishishungwe. Nta n'umwe muri bariya abantu nkubwiye biyita ko ari abakozi b'Imana, ndetse n'abandi bagezweho nyine nka kuriya twavuga ababishopu, bose uba ufite ikindi kintu akora. Nta n'umwe ugira ikindi kintu akora kimwinjiriza, bose batungwa n'ibyo banyunyuje mu maboko yabo bigisha abayoboke babo. Aha niho mpera mbita ngo ni abashukanyi. Muzi ibituro, amaturo babaha, muzi ibya cumi babaha, muzi n'ibindi abantu babakorera bitishyurwa. Umupasiteri w'umwangirikani, abakristo bamwubakira inzu, bakayizamura bahereye muri fondasiyo, bakayipavoma, yarangiza akaza akayituramo. Abakobwa baho bo ku itorero bakaza kumukuburira, abahungu bakamuvomera, bakamuragirira inka atabishyura, akayikamirwa, inka yapfa abakristo bagateranya bakagura indi. Umukozi w'Imana nk'uko biyita agurirwa imodoka n'itorero akajya yigendamo, itorero rikayiha karubira. Ibyo ni ubushukanyi. Abana b'abakozi b'Imana biga mu mashuri akomeye, basohoka ibihugu byabo bakajya kwiga hanze, abakirisitu banabuze na mitiweli. Ibyo bikwereka neza ko abo bantu ari abajura. Ese aba bantu tuvuga, iyi myemerere ituruka hehe? Mu by'ukuri iyi myemerere muri rusange, imyemerere ishingiye kuri Aburahamu, ituruka mu Bayahudi, ikaba yarakwirakwijwe cyane n'Abaromani ubwo bigaruraga isi. Ariko icyo babashije gucengeza cyane ni ubukristo, kuko nibwo bashize imbere. Gusa ibyo byatumye havuka irindi torero ryitwa Abasilamu, ryari rimeze nk'aho ari irishyigikiye abantu bigometse ku bukristo, naryo rishaka gukomera ku rundi ruhande, kuko nubwo Abaromani bategetse isi, hari ibihugu batabashije kwigarurira. Reka rero twibande ku bukristo uyu munsi, turebe icyo bumariye abantu, icyo bubahombeje, uko bwaje n'icyo bugamije. Ubundi ubukristo buturuka ku bisanzwe by'uko umuntu aho ari aba akeneye kugira Imana. Kuva umuntu yabaho ku isi, yahise yishakamo uburyo bwo kubaho.
ubuzima butunganye, akagerageza kuba atunganye ari ku murongo. Niyo cyatumye abantu 2 cyangwa 3 bateraniye bahita bishakamo umuyobozi. Igihe bafite ubuzima kandi batandukanye n'ibindi biriho, baba bakwiriye kugira umuyobozi, baba bakwiriye kugira umurongo bagenderaho. Mu kwishakamo ibisubizo by'ibibazo babaga bafite, umuntu ni ihame ko igihe amaze kubona umuyobozi agira ibyo aziririza, akagira ibyo yemera, akagira n'ibyo ahakana. Imyitwarire nk'iyo niyo ituma abantu aho bava bakagera baba bafite ikindi kiremwa kibarenze bisunga iyo bageze mu buzima bubagoye cyangwa se ibibazo badashobora kwisobanurira. Mu Rwanda icyo kintu twisunga rero tukita Imana. Kuva na kera umunyarwanda aho yari ari hose yabaga afite Imana, ikamurengera mu gihe ageze mu bintu adashobora kwisobanurira, akayambaza mu gihe agize ibibazo. Ibyo ni imibereho karemano y'abantu bose ku isi. Aho wajya mu mateka y'abantu, aho bari bateraniye bakoze umuryango, bari bafite ikintu kibasumba bizera ko aricyo cyabashizeho, bizera ko cyabarinda ibyago babaga babona nk'inyamaswa z'inkazi zishobora kubarira amatungo, zishobora kubarira abana. Ikintu kibarinda ibyago bikomeye nk'inkuba zakubitaga zikicumwa abandi bagasigara, cyangwa zigakubita zigasigara nta n'umwe zitwaye. Imyuzure yashoboraga kubataka igihe batuye mu bishanga kuko batari bazi icyo bivuze gutura mu gishanga. Izuba ryashoboraga kuva kubera ko ikirere cyahindutse rikabicamo, benshi bakimuka bakabona hasigaye bamwe. Bavugaga ko ibyo bintu bicunzwe n'ikintu gikomeye kibarenze, aricyo twe mu Rwanda twitaga Imana, n'abandi hirya no hino ku isi bari bafite uko bakita. Ntabwo bashobora kwisobanurira impamvu izuba riva, ntibashobora kwisobanurira ukuntu imvura igwa, ntibashobora kumva ukuntu amanywa n'ijoro bisimburana. Niyo mpamvu bashakaga ikindi kintu cyaba kibikora kibarenze. Icyo rero ni Imana. Abantu rero bakwigishije ko hariho indi Mana nziza isumba izindi, kandi ko igirira neza umuntu wese wicisha bugufi, umukene ku mutima, n'ibindi byinshi bigamije guhindura umuntu inkoma amashyi. Biroroshye ko wabyemera. Ntago bigoye rwose kuba wafata umuntu ukamubwira uti hari Imana irenze iyo wizera, kuko ubundi umuntu mu bisanzwe abazi ko hariho Imana. Ikigoye ni ukumubwira ko iyo umuzaniye iruta iye, naho kumubwira ko hari Imana nta negosiyasiyo ibirimo. Abantu benshi bahita babyumva. Uko niko rero Abaromani bahimbye igihangano cy'Imana nkirisitu. Imana yashinze imizi cyane cyane muri bihugu bya Afurika. Imana yashinze imizi ku buryo buteye umujinya muri igihugu cyacu cy'u Rwanda. Imana nkirisitu ni igihangano cy'Umuromani, kandi yakubitiye ahakomeye kuko yinjiriye mu bwonko bw'umunyarwanda, aho nawe yari asanzwe yisunga ikintu kiriho kimurenze, akita Imana. Abaromani bageze mu Rwanda baravuze bati nibyo, habaho Imana, habaho Imana rwose, ibintu mukora nibyo, ariko mureke tubabwire, mwege mubikora nabi, buriya muyisenga nabi. Ntabwo ari uko, tuje kubereka uko basenga Imana by'ukuri. Abanyarwanda rero abagize amakenga ntibabyemeye, ariko Abaromani bari bwitwaje ibikoresho bikomeye byo kwemeza umunyarwanda. Usibye ko bari bafite imbunda n'ikiboko, barasa bakica, bakubita bagakomeretsa, bakoresha imirimo y'uburetwa paka ubyemeye. Bari banafite n'amanyanga, bitwaje umwambi n'ikibiriti. Byoroshye gukora umuriro mu masegonda, mu gihe umunyarwanda yamaraga iminota 30 ataramara gukora umuriro, kandi akoresha imbaraga zikomeye. Gukoza umwambi ku kibiriti ukamwereka umuriro bituma gutangarira cyane. Kuba uhagaze hano ukarasa mu birometero 5 ukica umuntu bituma gutangarira cyane. Kuba ufite uruhu rwera kandi yarasanzwe amenyereye abantu birabura, kuba uje wambaye inkweto, wambaye utwenda dusa neza kandi we yambaye ubusa, bituma gutangarira akagira ngo kuko kuvugana n'Imana. Bari bafite ubugome rero n'ubucakura n'amanyanga, bari biyorosha uruhu rw'intama ku buryo byagoye Abanyarwanda kutemera ibyo byabo, kuko n'umunyabwenge wavagamo bahitaga bamwica bikarangira. Nuko rero ko batangiye bigisha Imana y'Abanyarwanda itangira ihindura isura. Bafata bamwe mu Banyarwanda barabigisha, aribo nita abagome, aribo nita abashukanyi. Bamwe mu Banyarwanda cyane cyane abapadiri ba mbere bigishijwe mu Rwanda, bagafata amateka y'Abanyarwanda bakayagoreka bakayasimbuza y'Abaromani, bakarundurira Abanyarwanda bose mu gikristo. Bagafata idini gakondo bakayita igishenzi, bagafata abakurambere bakabita abazimu, bakabita abagome. Abo bantu baciye umuco mu Nyarwanda, abo bantu basubije Abanyarwanda ku isuka, abo bantu bishe Abanyarwanda impagarike. Icyo kintu na n'uyu munsi turwana nacyo. N'uciye akenge asanga inshuti ze zitwaje Bibiliya, asanga agomba kuzibubahira kandi azi neza yuko bipfuye, ko nta kirimo.
ikintu cy'amadini umunyabwenge akwiriye kukiyambura. Amadini rero ajya gushingwa n'abaromani, narabibabwiye mu kiganiro kibanza, byahereye mu bayahudi aho bakoronije bikabagora cyane kubashobora, abo bita abanyayisiraheli, nubwo atari bo b'uyu munsi tuzi, kandi aho bari batuye ko atari hariya nyirizina, ariko umuryango w'abayahudi waguye abaromani mu kuwutegeka cyane, kandi wari umuryango ufite iyobokamana rikomeye. Ubuvanganzo bw'abayahudi bwanditse neza cyane, nubwo n'ubw'abanyarwanda bwanditse neza, ariko abaromani bakunze ubwo buvanganzo, bakunda imana yabo, banakubitiraho uwigeze kuvuka w'umurevolutionniste wari impirimbanyi ya demokarasi muri icyo gihe, washaka kugobotora bene wabo igitugu cy'abaromani, ariko akabinyuza mu myemerere yabo y'ubumana. Ibyo yigishije byari ibintu bihembura imitima y'abantu, bituma abantu bamukunda. Nuko abaromani baravuga bati, dufashe umuco bemeraga mbere tukongeraho uyu muntu bakundaga nubwo twamwishe, ariko tumugaruye mu yindi sura, tukamusingiza, tukabyandika neza, byatuma babona yuko turi kumwe nabo, tukabategeka neza, kandi ibintu tubyubatse neza twazanabikoresha twigarurira andi mahanga. Impamvu babikoze ni uko abanyayisiraheli bari ubwoko bwiyemera, bwari buzi ko imana yabwo iruta izindi mana zo mu yandi mahanga. Bumvaga imana yabo igomba kuzagenda imira abandi bantu baturanye kugira ngo igihugu cyabo cyaguke. Ni nk'uko wakumva intambara z'umushumi zabaye mu Rwanda igihe abami b'umushumi bariho bagura u Rwanda. Twibukiranye ko u Rwanda rwaragagu gatoya kari Gasabo nyine hariya mu bumbogo bwa Nkuzuzu, niho ryo zingiro ryako, ariko murebe ko abami b'umushumi babashije kukagura, bakurikirwa n'abandi bami b'ibitekerezo bakomeje kurwana intambara zikomeye, igihugu kiva i Gasabo kigerayo giterwa inkingi muri za Kongo, kigera za Karagwe, kigera i Bugande, cyaguwe n'uruhembe rw'umuheto n'ukwizera kw'abanyarwanda. Abanyayisiraheli nabo ni ubundi bwoko bwari bumeze gutyo, bwumvaga imana yabwo ibuha kunesha andi mahanga yose. Bahoraga mu ntambara, bari ubwoko bw'abagome, bari ubwoko buhora mu ntambara n'abaturanyi, bagenda basenyagura imyemerere y'abandi bantu baturanye, bica abami, banyaga abagore, banyaga abahungu, babakoresha imirimo y'agahato kugira ngo igihugu cyabo gikomere. Bakubaka imirwa ikomeye kandi bakumva bagomba gukomeza kwaguka. Icyo bagenderagaho ni ikintu cyari gishingiye mu buvanganzo bwabo, bwavugaga ko imana yabahaye gutura isi yose no kuyitegeka. Abaromani rero babonaga icyo kintu gihuye neza na filozofi yabo, kuko nabo bashaka gufata isi. Bakavuga bati rero reka twubakire kuri iyi myemerere, kuko abaromani nta myemerere ifatika bagiraga, bari abagome gusa, ariko badafite filozofi, badafite n'ubuvanganzo. Bafata ubuvanganzo bw'abaromani rero babwongeraho uwo Yesu bishe, bongeraho n'ubuvanganzo bw'abanyafurika bakuye mu Misiri, nabyo narabisobanuye, bubaka imana ikomeye, bayishyira mu gitabo cyitwa gitagatifu, aricyo Bibiliya. Ubukristo rero buravutse, icyo gihe Bibiliya bayubakiye ku itorero ryitwa Catholic, ubundi mu by'ukuri byitwa Roman Catholic Church, nubwo babyita Catholic, ariko iryo jambo naryo ririmo ikibazo. Buriya Catholic biba bishatse kuvuga ngo ni ihuriro cyangwa urusange rw'abera, ni ukuvuga ngo abo bantu bemera iyo mana barera, kandi ni ihuriro ryabo, mbese ni ubumwe bwabo, ni ubumwe bw'abera, uwera wese akwiriye kuba ari muri icyo kintu. Ni ikintu cy'ikigare baremye bagira izina ryiza nk'iryo. Urumva ko umuntu wese akwiriye kwera muri kamere ye, ntabwo amubwira ko muri mu itorero ry'ubumwe bw'abera ngo yange kurivamo. Bashaka izina rero rifansi nk'iryo, baravuga bati idini ryacu ni Catholic Church, ubumwe bw'abera, kandi igitabo kiriyobora ni Bibiliya. Ngiki twizera imana ya Isiraheli, twese turi abanyayisiraheli. Bashuka abanyayisiraheli, babiba amateka, barahindura, ubundi bubaka igitabo gihimbano, batangira kugikwirakwiza isi bakoresheje imbunda, ikiboko, uruhembe rw'umuheto nyine. Itegeko rikomeye cyane kugira ngo abantu bayoboke imana yabo. Mu by'ukuri mbere y'uko ubukristo buvuka, abayahudi bemeraga iyo mana mu myemerere yabo, ariko itorero ryabo ryari Judaism, ryari itorero ry'abayuda. Iryo ni ryo barwaniragamo, ni ryo baherwagamo kunesha. Umuromani rero yagombaga gusenya iryo torero, ariko akubakira ku byari birimo bifite ireme, agakora itorero rishya kugira ngo abe ari we uyobora. Niko gusenya Judaism, bubaka Christianism. Aribo bakristo b'uyu munsi birirwa birata n'imitwe irimo ubusa. Kugeza uyu munsi rero Judaism iracyariho, ariko abayirimo ntibisobanukiwe neza, ntibafite uruvugiro, amateka bari kugenderaho yanditswe nabi, yarashwanyagujwe,
ni nk'abantu basengera mu bwihisho ariko baracyahari. Ni ukuvuga ko rero icyo gihe twari tugize amadini abiri, Judaism na Roman Catholic Church, ariko nyuma y'ibyo myivumbagatanya yose yabayeho, abaromani bafata umuco w'abayahudi bawusenya, havutsemo abandi bantu nyuma gatoya, nyuma y'uko n'uwo Yesu apfuye, havutse abandi bantu bavuga bati ibintu abaromani bakora si byo, Yesu si gutya na gutya, ibi baramubeshera, ibi si byo, ntiyapfiriye abantu, si Imana, Imana ntibyara. Nabo baraza baravuga bati twebwe turagenda uku nguku, wenda Judaism turayivamo gake ariko oya, ibyo kubyara kw'Imana ntabwo ari byo, ibya Yesu ntitubijyamo, twe turi abasilamu turakurikira Muhammad, kubera ko Muhammad niwe wari uyoboye iyo revolution cyane. Muhammad niwe wahakanaga ko Yesu atari Imana, nuko nawe uko yigishirizaga mu muhanda no munsi y'ibiti abona abayoboke benshi, idini ya Islam iravuka, amadini abaye 3, ariko iryari rikomeye ni Christianism kuko niryo ryavutse rifite intwaro. Christianism yavutse ifite intwaro, ivukana ubugome, ivukana ubucakura bwinshi kurusha andi madini. Niyo rero yakomeje kuyobora, abaromani barayobora isi kugeza na n'uyu munsi bakitwicaye hejuru, ariko nabo baza kugenda bacikamo ibice byinshi bitewe n'inda nini no kutumvikana, hanabonekamo abantu b'abanyabwenge bakavuga bati we turabeshya, aha turakabya. Nuko iryo dini naryo rigenda ricikamo ibice kugeza ubu ngubu. Catholic Church yacitsemo ibice bikomeye nka bibiri, icyitwa Orthodox n'icyitwa Protestantism, aribo bita ngo ni abaprotestant. Ni ukuvuga ni mu gifaransa, ni abantu bahakana icyo babahakana, ni babahakana ibya Roma nyine, iyo Roman Catholic Church. N'abandi bitwa ngo ni Orthodox, nabo ni n'abantu b'abanyamatiku biyomoye ku banyagatolika bapfuye ibintu by'abagore gusa n'ubutegetsi. Baravuga bati twebwe ntabwo tuzakomeza kujya tuza kubaha raporo. Actually iki kintu cyabaye ku gihe cy'umwami witwaga Constantine, wabayeho ngo agira abahungu babiri, ngo umukuru n'umutoya. Nuko ngo Constantine arasaza, ngo umuhungu mutoya ngo amuha kuyobora ngo Roma, ngo umukuru ngo amuha kuyobora ngo Constantinople kuko ari wari mukuru ngo amwohereza kure. Ngo ariko ngo kubera ko ngo Constantine yakomeje gutura i Roma, bagasaba uwo muhungu mukuru kuzajya aza gutanga raporo i Roma. Umuhungu mukuru agatanga raporo aturutse Constantinople, ariko Constantine amaze gupfa, umuhungu muto asigara ayoboye Roma. Nuko umukuru aravuga ati ntabwo nzajya ntanga raporo kuri murumuna wanjye, sinzasubirayo. Aravuga ati njye sinzasubirayo. Uko niko yagumye rero, aravuga ati ubwo twebwe ntabwo twubaha papa. Icyo gihe Roman Catholic Church niyo yabaga itegeka, ifite na papa. Umuhungu mukuru aravuga ati ntabwo nzajya guha umwana raporo, twe turaguma hano dushinga idini ryacu, amahame turayagumana ariko twitwirinde izina kandi tunihe raporo birangire. Iryo rero niryo Orthodox. Nyuma rero haje kuvuka na Protestantism, nayo iromokana y'igice gikomeye, ari nayo abantu benshi bayobeyemo meze nk'inyanja y'ubugoryi. Ifite amadini yitwa za Anglican, yitwa Adventist, yitwa Baptist Church, ba Pentecost, za Yehova ngo ni Yahweh, Amide Jezi, bigira amadini menshi, yabaye menshi kugeza ubwo amadini aza no kwitwa n'amazina y'abantu. Neza neza. Kandi buri gihe uko idini ryajyaga kuvuka hapfaga abantu benshi. Iryo rigiye kuyomoraho ryakoraga akantu rikica. Ibi bice bitatu rero nabyo bikomoka kuri kimwe nyine aricyo navugaga cya Katolike, nuko byagiye biza nabibabwiye. Ariko amadini yageze aho ngaho ku buryo yitirirwa abantu, ukajya kumva umuntu ati njye nsengera ku mushumba mwiza, nsengera kuri Zion Temple, ibintu nk'ibyo uzi kumva ati nsengera kwa Rugagi, ati ngende wa Rugagi, ndwa Ntambara, njye nsengera kwa Masasu. Ni ukuvuga ngo byageze aho aya madini agera hamera ikintu kibumbiye hamwe abantu badafite umuco runaka, kugeraho abantu ab'umuntu bavuga bati twe turi aba Rugagi. Abantu bakakubwira bati twe turi aba Masasu, noneho ntibakiri n'ab'Imana, babaye aba Nyiramacyaki. Undi aravuga ati njye nsengera muri cyaki. Ni uko nguko bisigaye bimeze. Byajemo ubuyobe bukabije, n'abandi batekamutwe batandukanye nyine bagiye bashinga amadini. Kugeza ubu ngubu harimo abasengera mu byumba, hari abasengera mu mashyamba, hari abasengera mu bihuru, hari abasengera munsi y'amazi, ariko ikintu bahuriyeho kimwe, bose bafite Bibiliya. Ya Bibiliya nababwiye, aba bose n'abasengera mu myobo baba bafite Bibiliya. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri aho baba bari hose, niyo bari mu mazi, niyo bari mu muriro, umuromani aba afite
aba bafite we he doesn't care, nta kintu bimubwiye. Wakwitwa uw'amasasu, wakwitwa uwa rugagi, upfa kuba ufite bibiliya mu ntoki, uri umuromane. Buriya bibiliya iyo uyirebye neza ni nk'itegeko nshinga ridafite abasirikare baririnda, ni itegeko nshinga ariko riri spiritual, ririnzwe n'ubwonko. Umuntu wese ufite bibiliya aba agendana itegeko nshinga ry'abaromani. Hari amategeko aba akubahiriza, hari amategeko aba agomba kubahiriza, hari amaturo agomba gutanga, hari icyacumi agomba gutanga, kandi byose birangirira i Roma mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Muri iki gihe rero uramutse ufashe bibiliya mu ntoki, uhita ushinga idini rwose, ukaryita izina ushaka, washaka ukaryitirira umwana wawe, birakunda. Upfa kuba ufite gusa ijwi rirenga kandi ubasha gutera ubwoba abantu, ukibanda cyane ku kubabwira ko rwose nibatumva ibyo ubasobanurira n'ibyo basomera muri icyo gitabo bazapfa nabi, bagasha udakongoka, bagasha ubuziraherezo. Ariko ukaza kubanyurizamo n'akantu ukababwira uti hari uburyo nabafasha uwo muvumo ukabavaho, ati hari icyo nabakorera mu karokoka ako kaga nahoze mbabwira, uti amaraso ya Yesu arabakiza kandi ntuyafite ngo bayanywe, ntugize gute. Mwicara hano mbakore ku mutwe mbasengere, nimurangiza mushimire umukozi w'Imana, muramubatuwe, ariko nimujya mwumva mwakosheje mwasubiyeyo mujye mugaruka. Nuko idini rimeze, ikinyoma nuko cyubatse. Umuntu akagenda akaba ikigorya cyo, yakumva ari icyo abonye agashira uwo witwa umukozi w'Imana, yabona abuze akazi aho kugashaka, aho kwiga, aho gukora ibizami, agasanga umukozi w'Imana akamucurika akamucurukura, yakabona ati ngaho jyuma kimwe cya kabiri. N'ibibazo bikomeye nuko ngoko bimeze. Ishingiro ry'amadini ya gikirisitu mu by'ukuri ni iryo ngiryo, ni bibiliya. Kuko uko yanditswe, icyo gitabo uko cyanditswe, ni igitabo kirimo ubuhanga bw'ubucakura mu bijyanye no kwica intekerezo z'abantu bose muri rusange utarobanuye. Ni igitabo kirimo ubucakura buhuriza abantu hamwe mu mwijima ukabije w'ubuhumyi, wo kumva yuko abantu bose bacumiye, wo kumva yuko abantu bose ari umwanda, wo kumva yuko abantu bose bakwiriye gupfa, usibye kuba bareba hehe ahantu hitwa ku musaraba ngo bakakirira ibyaha byose, ibyaha bavukana. Mwibaze kuba umuntu yumva ko avuka mu nda ya nyina yaracumuye, ngo kurusha ngo ingurube, ngo ibyaha bye ngo ari tukutuku, mbese ngo binukira Imana. Niko babigisha. Umwana akava mu nda ya nyina afite ibyaha binukira Imana. Buriya niho bahera babatiza utwana tw'impinja tw'ukwezi, bakashira muri Yorodani, bagacurika bagacurukura. N'ubwo bupfu bukabije baba baragiyemo kugira aho bumva yuko umuntu azavukana ibyaha. Mumbwire icyo kintu namwe. N'abatumva ko abuvukana baravuga ngo iyo amaze gukura arabigira, ngo cyangwa se ngo ntibamubatiza ari umwana, ariko ngo bazakimubatiza ngo yakuze nyine. Bose barabicurika bakabicurukura, ariko bahurira ahantu hamwe. Iyo usesenguye bibiliya ubundi usanga ari igitabo gikubiyemo amateka ya kera y'Abayahudi, hakaniyongeraho amateka ya vuba cyane nyine y'uwo mugabo witwaga Yesu, ari nawe nyine shingiro ry'iri dini ry'Ikristo nashatse kwibandaho uyu munsi. N'uburyo byanditsemo biteye neza cyane nk'uko bikwiye, kugira ngo umuntu umutinye kandi yumve ko afitanye isano n'Imana. Bamwanditse neza rwose, bamutaka, banamugira umuntu uteye ubwoba n'ukora ibitangaza, ku buryo umusobeye umuntu ufite gukomera guke mu bwenge no mu mutima ahita yumva ko kuri kumubwira Imana, cyangwa ahubwo nawe mwarahuye. ni ukuvuga ngo burya kirisitu yanditswe mu buryo buri sofisitike kandi bwa gihanga nk'uko burya ryangombe wacu nawe yanditse. ni uko abantu badakurikirana ubuvanganzo bw'abanyarwanda, ariko natwe twagiraga umuntu ryangombe wanditse neza ku buryo atangaje, ku buryo abanyarwanda nabo bajyaga bamutuma ku Mana ye bakamubwira ati ryangombe dore warahiriwe uratunganirwa ukiriho, waripfiriye kandi upfa nk'intwari n'intungane, dore twe dufite ibyago muri iki gihe, tubwirira Imana turizera ko muri kumwe idukize. Niho rero bahera baterekera ryangombe. Burya ni uko abazungu bacurika amateka bakabesha abanyarwanda batagira ubwenge ngo abanyarwanda basengaga ryangombe nk'Imana. Nta hantu byigeze biba rwose, nta munyarwanda wigeze asenga ryangombe, ahubwo abanyarwanda bo bajyaga batuma ryangombe ku Mana yabo. Abanyarwanda basengaga Imana, ahubwo bakavuga bati abantu b'intungane twagize
bakiriho, buriya impamvu bari batunganiwe nuko bubahaga Imana. None ubu ngubu bapfuye rero bari hamwe n'Imana. Reka aho kugira ngo duhamagare Imana tunafite ibyaha cyangwa se tukiri no mu isi, reka tubwire bari kumwe nayo kuko bo twari dufitanye isano. Ryangombe yampaye inka, Ryangombe twarasangiye, twakingiye isoro, twajyanye guhiga, twahinze hamwe, twaradikanyije. Reka mubwire aho ari, twasangiye ikigage, ambwirira Imana ko nkomerewe, iraza kumfasha. Uko ni ukuntu umuntu yiyomeka ku Mana yahuye n'ikibazo kimukomeye. Nibyo guterekera no gusenga, burya gusenga no gusaba kandi no kugira ngo ufashwe mu kibazo kigukomereye, nibyo byari mu Rwanda kandi byarabafashaga cyane bikanabubaka. Biyambaza abakurambere babo batandukanye babaye intangarugero. Ntabwo umukurambere wabayeho nabi bamwiyambaza, biyambaza uwabaye intangarugero. Bijya gusa neza nyine n'ibyo abazungu bagiye bakomeza bakopera, buri ibintu by'abatagatifu bifitanye isano n'iyo mico yacu bagiye babizana nyuma. Abatagatifu ni abavuba, niko kundi bagira mu gihugu bakagikoroniza bagasanga harimo akantu nk'ako, hakuriya twiyambaza Ryangombe, bagahita bavuga ati oke dushyiraho abatagatifu, bigahita bihura. Kandi mu madini rero harimo ubujiji bukomeye, bemera ibintu bijijwe cyane. Buriya mu banyamadini cyane cyane ya gikristo niho usanga abantu bakomoka ku muntu umwe. Niwo usanga abantu bakomoka ku muntu umwe, ari ugasanga si abavandimwe. Umwe akakubwira ngo ngewe ngo ndi umunyayisiraheli, ngo wowe nturi mwene data, ngo ngiye kureba bene data, kandi muvukana ku maraso. Ariko bakirengagiza ko baba bigisha yuko abantu bose bakomoka ku muntu umwe mu ntangiriro. Nanone kubera harimo ubuyobe, baravuga ngo abantu bakomoka ku muntu umwe, ariko Bibiliya ntibafasha gusobanura impamvu hariho races zitandukanye. Tukagira abirabura, tukagira aba white, tukagira aba yellow, n'abahinde. Nyine murabona ko hariho races zitandukanye. Bibiliya ntibasha kubisobanura. Siyanse niyo yonyine yagufasha gusobanura ikintu nka kiriya, ariko uburyo Imana yaremyemo umuntu ntabwo bisobanura itandukaniro mu ma races. Imana yari kurema Adamu na Eva se, ntiba ari we yahaye isezerano ikaringe kariha Aburahamu? Ibyo nabyo wumva ko ari ubujiji. Bibiliya na Korowani ni ibitabo bitagatifu rwose by'aba bantu, yari abasilamu cyangwa se ari abakirisitu. Bigaragaza neza ko Imana ya Isiraheli yanga izindi mana ikazifuhira. Mbese iyo ugize indi mana usenga, Imana ya Isiraheli irabyanga. No mu mategeko yayo 10 bagenderaho bahuriyeho bose uko ari babiri, abasilamu n'abakirisitu, harimo itegeko rivuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Noneho ikigwerera kuntu abemera aya madini bameze nk'injiji cyangwa bakinze ikintu mu maso, amaze kuvuga ko Imana yabo yabwiye Mose ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, agahita atakaza ubushobozi bwo kumva yuko habaho izindi mana, akavuga ngo habaho Imana imwe. Kandi iyo Mana ye bamwigishije, urumva nubwo babyanditse mu buryo bya gihanga, hari ibintu byagiye bibacika bikabesha pa kubera ubwenge bari bafite muri icyo gihe ntabwo bwari buhagije ngo basesengure neza. Uri kuvuga kuri kwigisha Imana imwe, ariko wajya kwigira igitangaza ukamanza ukavuga uti yaravuze ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ntukazikubita imbere. Ibyo biravuze ngo hari izindi mana. None ngewe niba umpisemo nk'Imana, irengagiza izindi mana. Ibyo biganisha handi twaturutse neza ko aya madini cyabagamije ari ugusenya izindi mana kugira ngo yigarurire abo bantu bazisengaga, nta kindi. Kuko niba itegeko rivuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ikibazo si uko iyo mana ari nziza, ahubwo iyo mana ikeneye abayoboke. Gusenya Imana y'umuntu rero ni ukumwica ahagaze, ni ukumwica kamere, ni ukumwica muri roho, ni ukumugira igishishungwe, asigara kuyobotsa ukamutegeka. Kuko Imana yawe wayobotse number 1 ntibimuzi, ntaba nazi nuko banayiramya, azasigara kwiruka inyuma umwigisha, icyo uzamutegeka cyose azagikora. Ariko itegeko rivaho ntukagire izindi mana mu maso yanjye rifasha umuntu wese kumva ko habaho Imana nyinshi, rifasha umuntu wese kumva ko Imana ziba mu muco w'abantu, ko Imana zimikwa n'abantu bazo, ko Imana atari imwe, kandi ko Imana itaba muri Bibiliya, ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana, ko Bibiliya ari ubuvanganzo, ko Bibiliya ari igitabo cy'ubuhanga nk'uko dusoma ibindi bitabo byose. Ariko cyo ni igitabo cy'ubuhanga buherekejwe n'ubucakura, ku buryo iyo ugisomye ugamije kucyemera kikwica ugahinduka uri ikigoryi. Abantu bakwiriye gusoma Bibiliya bagambiriye kuyisesengura aho kuyisoma bagambiriye kuyemera, kuko ndababurira Bibiliya yica uruhagariko. Hari ingaruka rero z'amadini ku batuye isi bitewe n'ubwo bujiji burimo n'ibyo bintu Bibiliya yigisha. Imaze kwica muri kamere, baragukoroniza. Ingaruka z'amadini ku isi ni ubukoroni, natwe baradukoronije. Ikindi ni ubujiji, kuko ibuza abantu gushishoza no gutekereza, itegeka abantu kwizera. Bibiliya ntisaba abantu gutekereza, ibasaba kwizera. Bibiliya yigisha abantu kubaho ubuzima bwizera. Ubuzima budatekereza rero buzatera ubujiji, kandi mu biganiro bibanza twabonye ko iyo umuntu abaye injiji aba umukene. Buriya abantu bizera Imana benshi ni abakene.
ibi ngibi na betinga, usibye ababahagarara imbere babanyunyuza nibo baba ari abakire, ariko ubundi ni abakene. Kuva umunsi wari ufite iduka ukayoboka inzira y'Imana y'Abaromani, utangira gukena buhoro buhoro. Umuvuduko wazamukiragaho si wo, kuko usibye n'amaturo bakwaka, banakuvanamo ibitekerezo bya creativity, ibitekerezo byo gukomeza gushaka kubaho, ibitekerezo byo kutanyurwa barabyica, kuko bigisha ko umuntu akwiriye kunezezwa na duke. Uwo muntu si muzima. Umuntu unezezwa na duke ntabwo ari umuntu, ni igishishungwe. Umuntu muzima agomba guhora afite ubushake bwo gutekereza no kwifuza. Umuntu muzima agomba guhora afite ubushake bwo gushakisha. Umuntu muzima ntagomba kunyurwa, agomba guhora yifitemo inshingano n'akayihayo ko gukemura ibibazo no kuva ku rwego rumwe akajya ku rundi. Amadini rero yigisha kunyurwa. Kunyurwa biravuga ngo ni ukunezezwa na duke wari ufite, ni ukutarebera ku bandi, ni ukutigana, ni ukutagira ishyaka, ni ukutagira ishari ryiza. Nicyo amadini yigisha. Ibyo rero bitera ubukene. Buriya ibihugu bya Afurika ikintu cya mbere kibikenesha cyane ni uko byayobotse amadini y'Abaromani. Abanyamerika bakira ari abakristo, ariko bakora ubukristo mu bwenge. Bo ubukristo babwemera nanone nk'inkoni ishobora kubafasha kuyobora amahanga. Abanyamerika bagira amadini bakanashinga hirya no hino ku isi, ariko bo ntabwo bemera ibyo bigisha. N'Abaromani ni uko nguko bakoresha amadini bayobora Abanyafurika n'abandi bakeya. N'ubazi y'abarayatatse nawe barimo kuyevangeliza, babagamije gusa kongera abacakara kugira ngo bakomeze babeho cyane. Ariko Abanyafurika Bibiliya ibasubiza inyuma cyane, ifatamo bakeya. Tugira abagabo b'ibigoryi bahinduka abapasiteri n'ababishopu, bakajya imbere ya bene wabo bakabakoloniza bakoresheje Bibiliya. Abo babishopu babaho neza, ariko ayo binjiza menshi nanone afasha Roma gukomera, kuko ababishopu nabo bagira bikeya bohereza. Buriya amadini yose afite ukuntu yubatse, imitungo yayo ibigengwa mu gihugu, ariko ifite imisanzu bagenda batanga bikagera hejuru neza neza, ku buryo birangira aho byatangiriye n'ubundi. Amadini arangaza abantu, abashyira mu bintu bidafite umumaro. Umuntu akazajya kumenya ubwenge asanga igihe cyamucitse ari cyinshi cyane. Amadini acisha abantu bugufi, akica intekerezo ku buryo byoroha kubayobora. Buriya ni nacyo kintu gituma abayobozi bakunda amadini, ni uko iyo umuyobozi abona ashaka nko kugira ibyo yambura abaturage, aha amadini intebe, maze amadini akabanza akabagira ibigoryi, akabuza gutekereza. None umuyobozi akaza ananyuza n'amacengeza amatwara ye mu madini. Niyo mpamvu urya mubona abayobozi badahirika amadini kandi bazi yuko ari mabi. Abayobozi bo bari abantu b'aba elite bamaze kubona ubujiji buri mu madini, nk'uko nanjye nabona none idini ntacyo ryantwara, ariko nshobora gukorana n'idini ngo nyicire abaturage mu mutwe, mbona uko bayobora niba ndi umuyobozi nk'urugero. Buriya niyo mpamvu ubona amadini akorana cyane na za leta, bafite aho bahuriza. Iyo umuyobozi atari mwiza, ariko burya umuyobozi mwiza yakwirukana idini burundu. Mu banyamadini babyinjiyemo neza, niho usanga abantu bataye umurongo neza bikakurenga. Ubwo ndacyari kubabwira ku ngaruka mbi z'idini. Mu madini usangamo abagore bata abagabo babo, bakajya gushaka abandi bagabo bavuga ngo uriya wa mbere ntiyari uwanjye, ngo ngiye gushaka uw'Imana yangereye ngo yamunyeretse. Hari umugore umaze iminsi ahitinga mu Rwanda watanye umugabo abana 6, ngo yari n'umuvugabutumwa, nuko ajya kuri social media aravuga ngo uriya babanaga ngo ntiyari uwe, babyaranye 6 s'il vous plaît. Aramuta ajya gushaka undi, kandi muzabikurikirana uriya yarashatse, muzareba uko azamugira, azamuzonga, azicuza no kugaruka kuri uriya bitagishobotse. Kubera iki? Yajyanywe n'ubugoryi. Bibiliya, ukurikira Bibiliya ukajya mu mugezi ukakunyagira, ukajya mu mbehe ikagukubita, ugasenga neza ibyo utekereza, ukajya ukabona n'ibyo, ukabona uri kwereka, ukumva ikintu kiri kuvuga, ariko kiri kuvuga ibijyanye n'ibyo washize mu bwonko cyane, wiyirije ubusa, unyagirwa neza wabaye igishushushungwa. Bya bintu ujya muri arisinasi ugatangira kujya ubirota, ubona Imana iri kukuvugisha. Mu madini niho usanga abantu batandukanye, abavandimwe babo rwose bakavuga bati aba ntabwo ari bene so. Nujyayo nturarane nabo, ntusangire nabo, niba ngo muzaze wibere hano. Bariya ntabwo ari Abanyayisiraheli, ntibari mu nzira ijya mu ijuru. Muzabona abakobwa bataye imiryango bakajya kuba mu mazu y'udusore basengana, bikarangira tubatinda, ntibazanabane, bakajya kuba ku babishopu bakirirwa babakorera batabahemba, ngo bazabagira iby'umwuka, kandi bo bakoresha imirimo y'agatunambwene, babacururiza mu alimentation n'ibindi. Abantu batitabira gahunda za leta uzabasanga mu madini cyane. Abantu batitabira gahunda za leta, sindi vuga amazina y'amadini, ariko imiganda abatayitabira benshi nta madini. Abantu batagira indangamuntu bari mu madini, murayaza. Abadiva ba Yehova, abantu babuza abana kujya ku ishuri, abantu babuza abantu kwivuza ngo ntibagutere urushinge, bari mu madini. Ibi bikwereka ubupfu
uko umuntu aba yarapfuye ahagaze. Ndabaha agatekerezo gatoya k'umugabo nigeze kumenya wanze gufata indangamuntu. Turi gufata indangamuntu nshasha dufite mu Rwanda, nuko nyuma hageraho igihe cyo kubaruza ubutaka, kandi bakabarura ubutaka ku muntu ufite indangamuntu. Wa mugabo uko abaruza ubutaka bwe nabwo arabyihora ati nyine ibingibi byari igitoronike, ati babivuga bacurikira ngo ni igitoronike, arabyihorera. Abandi babaruza ubutaka, ubwe ntiyabubaruza kuva muri 2010. Bigera igihe leta ubutaka iza kubwifatira nk'ubutaka bwatawe na bene bwo, ibwubakamo ibikorwa remezo by'abaturage bakunda igihugu. Umugabo yabaye nk'umusazi aburana ubutaka arabubura. Bati ubutaka ni ubwa leta, dore nta muntu wabwibarujeho, urashaka kunyanganya leta. Abana baramwanze kugeza na n'uyu munsi, yabaye nk'umusazi. Uwo mugabo n'ubu nta ndangamuntu agira, n'umuntu nakwereka, kandi yabikuye muri Bibiliya. Bibiliya rero irica, twirinde Bibiliya, tuyisoma n'ubwenge nako. Kuki abantu bakunda amadini kandi wumva ari mabi? Ni ukubera iki? Biroroshye, abantu bakunda amadini kubera ko abantu barajijwe. Ntabwo abantu bose bafite ubushobozi bwo gutekereza buhagije. Ikindi, abantu bakunda amadini kuko amadini yinjiriye ahantu habi, yinjiriye ku Mana, kandi abantu bari basanzwe bakunda Imana. Amadini yinjirira mu bwonko, yinjirira muri roho y'umuntu. Umuntu yari azi ko hejuru hari Imana. Niba uje uvuga ko wigisha Imana, umuntu uramutwara, kuko abantu benshi ntabwo bakunda ibintu bibasaba gutekereza cyane. Niba rero babwiye yuko nyine ubahaye Imana, ubwo uramanza uramarubaha Imana yawe y'igihimbano, ubatesha Imana yawe bari bafite ko bubatse umuryo wayo. Nibamara gutakaza Imana, baza batakaje ubudahangarwa bwabo, bazatakaza ubutegetsi, bazatakaza gukomera. Uhite nyine ubatwara, ubabera umwami, bakubera abacakara. Abantu rero babasha kuyoboka amadini kubera ko azavuga Imana nta kindi, ariko amadini siyo yazanye Imana, ahubwo yaje ahindura Imana. None se urashaka kumbwira ko Abaromani bakidutegeka? Mbaza icyo kibazo, ndahita nkusubiza yego. Abaromani baracyadutegeka mu bice byose, cyane cyane iby'abakirisitu. Abo baba ari bo bose, abo biyita bose, iyo ufite Bibiliya mu ntoki uba ukorera Umuromani. Mu byo wakora byose bizagera i Roma, kandi neza cyane. Buri ekonomi y'igihugu cyitwa Ubutaliyani ntigipfa guhungabana, kandi Ubutaliyani nta kintu bukora gihambaye kigaragara. Turabutunze gutyo gusa. Ikintu gikomeye cyane Abaromani bakundiye idini y'Abayahudi rero, bakaza kwitwihisha. Rero mpamvu ubona Yesu ariwe wamamaye kuruta abandi bantu bakomeye bariho. Nabo nzabategurira ikiganiro gikomeye ku mana zabayeho mu isi kandi zikomeye. Iya Yesu bayikundiye ikintu gikomeye. Buriya mu muco w'Abayahudi habamo ikintu cyitwa icya cumi n'amaturo. Kuva na kera Abayahudi bahoze bakunda gutanga icya cumi n'amaturo, ni imyemerere yabo. Abatambyi baraturwaga, abatambyi ntibakoraga. Abaromani babonye rero nibiyitirira iyo Mana yemera icya cumi n'amaturo, nibo batambyi bakuru bazabaho badakora. Ikintu cyitwa icya cumi n'amaturo giha idini ya gikirisitu imbaraga, giha idini ya gikirisitu ubudahangarwa, bituma n'amareta amwe n'amwe ayemera, kuko ni uburyo bukomeye bwo gukusanya amafaranga uyavanye mu baturage. Ese hari isanira hagati y'abakirisitu na Isilamu? Yego irahari. Bose ni amadini akomoka kuri Aburahamu. Agaciro banayita Abrahamic religious. Ni ama-religion ashingiye kuri Aburahamu. Buriya bose bemera Imana imwe, kandi bemera ko Imana yabo ari iya Aburahamu. Bemera imperuka, bemera ijuru. Icyo batemera wenda sinzi, wenda umuzuko byo ntibabivugaho rumwe neza, ariko bahuriye ku Mana ya Aburahamu, kandi bemera ko ari Imana izategeka amahanga yose. Buriya n'Abasilamu barabyemera. Ni nayo mpamvu bigeze kujya bahurira mu ntambara z'ubugoryi, bakicana. Nzazibabwira intambara yitwa Crusade cyangwa se Crusades. Ni intambara zisha abantu benshi, aho Umusilamu yumvaga ko ari urwanira Imana ye nawe unanayifite, umukristo nawe akumva ko ari uvuga Imana neza ye nawe unanayifite, maze bagakucurana, bakicana, bagashora abantu mu ntambara. Amaraso, abantu bapfuye mu izina ry'Imana y'Abayahudi ni benshi cyane. Iyo rero ntabwo ari Imana. Nta Mana ari kumena amaraso angana kuriya, ni igihangano, ahubwo kiba cyarahembwe mu bujiji bukomeye. Noneho abari hejuru bagifitemo inyungu, bagateranya abakirisitu bashingiye mu bujiji bw'abakirisitu, bashingiye mu bujiji bw'Abasilamu, kubera igihe kinini baba bamaze babigisha. Bagahita bababwira bati mugende mu Rwanda turwanire Imana yacu, dore Imana yabaye atake, Imana yabaye menase, muze tuyirwanire. Muri make rero idini y'Abayahudi yacitsemo ibice bibiri bikomeye, ari byo nyine abakirisitu n'Abasilamu. Abakirisitu nabo barimo bya bice bine nababwiye mbere, ariko burya
abasilamu nabo ntibasigaye bagira utundi duce bihishamo, burya bagira ngo iby'abashiya ngo abasuni, bikwereka ko kamemu niyo abantu bashobora gushwana gutya bacikamo uduce, ni amafuti. Ikintu bicayeho ni ubusa, niba urimo nawe wicaye ku busa. Imana y'abantu iba mu bantu ubwabo. Ntabwo umuntu ashobora kuva hano ngo ajye gushaka imana imaka, ntabwo umuntu ashobora kuva hano ngo ajye gushaka imana muri Isirayeli. Zero. Umuntu ushakira imana muri Isirayeli ni injiji, umuntu ushakira imana mu ishyamba ni injiji, umuntu ushakira imana mu isayo y'amazi ni injiji. Kanyarira nta mana ibayo, imana iri mu mutwe wawe. Abantu bashyiraho imana, ntabwo imana ishyiraho abantu. Dore ibyaha bikomeye rero abakirisitu bakorera abantu. Tubivuze mu magambo yabyo, si ibyo bintu nababwiye, buriya abakirisitu bica kamere, baranabyigisha bavuga ati tuzakwica kuri kamere, iyo kamere irimo izakuvamo niyo ituma witwara kuri yo. Umuntu utinyuka kuvuga ko yica kamere, akica kamere y'umuntu mu ruhame, ntabwo akwiriwe imbabazi, ntakwiriwe no kuvugwa neza. Abakirisitu bica kamere, ayo madisikuru murayazi. Ndababwiza ukuri ko iyo umaze gupfa muri kamere koko ubaye icyaremwe gisha. Nta kindi cyaremwe gisha ubacyo usibye cya kindi cy'ikigoryi kiriwa kivuga ngo ndiyo bwana. Nicyo buriya kibi cya mbere ngewe ndega amadini, kandi nabisobanura mfite umwanya uhagije, ni uko mbinyuramo nihuta ku kiganiro kitaba kirekire. Ariko kwica kamere ni ikosa, kandi amadini yica kamere. Amadini yica umuco w'abantu. Amadini akuraho kirazira, kandi kirazira ni ingenzi mu bantu. Muzumva abantu binjije bavuga ngo kirazira yakuye, ngo kiliziya yakuye kirazira. Kiliziya nayo ikabyirata. Nibyo koko kiliziya yakuye kirazira, ariko twiciye nk'abanyarwanda buriya ibyaha bikomeye twarega kiliziya ni ugukura kirazira. Iki ni icyaha wafayiringa ukakijyana mu rukiko ukakiburana. Ubu ni ubugome, ni n'ubuhemu ku banyarwanda kuba kirazira yaracitse. Nta mupadiri, nta musenyeri, nta na karidinari turanamufite mu Rwanda wakwirata ko yakuye kirazira ngo avuge ngo ni umuntu w'umugabo. No, never. Ibi ni ubuhemu. Amadini aneka rubanda, aneka abaturage. Buri ibintu byo kwihanisha na za penitensiya bigamije kwinjirira abaturage, ukamenya uko bameze, ukamenya uko babayeho kugira ngo ubashe kubategeka. Biriya bintu byo kunekana ibi kuko ni ingerence, ni ukwinjira mu buzima bw'abantu. Amadini ateza ubwoba mu bantu. Buriya abantu bayobotse mu madini cyane cyane y'abakirisitu bahora n'icyoba, bahora bishinja ibyaha batakoze, bahora batura ibitambo, bahora basenga, barira, biciraho imyenda, biyiriza ubusa, bihonda mu gatuza. Ni abantu bababaye, bahora muri desesperance, ni abantu bahora bihebye, bumva bacumuye. Uyu munsi nacumuye, Mana mbabarire, Bishop mbabarire. Ni ukuvuga ngo babibamo ubwoba ku buryo umuntu ahora agakomye kose ashigukira hejuru. Yesu mbabarira, mu izina rya Yesu. Nuko bameze. Kiriya kintu ni kibi. Gutera ubwoba mu bantu ni ikosa rikomeye ryazanywe n'amadini cyane cyane ya gikristo. Umuntu wayobotse neza biriya bintu, iriya myemere ya gikristo akayijyamo, nge mwita gishushungwe, usanga nta muco rwose agira. Usanga ari umuntu utari umunyarwanda, atari n'umukongomani, kandi bakabyivugirira gasimba beshera. Arakubwira ati ngende umunya-Isirayeli, undi mu nzira igana mu ijuru, sinkiri uw'isi. Ni gute utaba uw'isi utuye ku isi? Iyo umuntu avuze ngo si uw'isi kandi atuye ku isi, arya ibishyimbo n'ibigori, aba ari ikigoryi. Nta kuntu ushobora kuba utari uw'isi n'Imana yarakuremeye ku isi. Ntushobora kuba utari uw'isi sari y'Imana. Ntushobora kuba utari uw'isi kandi utararenga n'umupaka. Ubu uri ikigoryi. Ni igishushungwe rero. Ibiranga abakozi b'Imana ubundi ni ibiki? Bari abantu bigisha ibi bintu, abantu bica kamere. Ni bantu ki? Uzabitegereza ikintu cya mbere uzabasangaho bose, usanga ari abantu bari bameze nk'ibigwari bakiri abana. Bakunze kuba baturuka mu miryango ikennye, mu mashuri bakunze kuba bataratsindaga neza. Usibye Kiliziya Gatulika yaje guca undi muvuno nyuma igafata abanyabwenge, ariko nayo yakoze akantu wasesengura neza ukakabona ko n'ubundi barangiza kwiga inyigisho zabo batakiri bazima. Kiliziya Gatulika itwara abana bakiri bato ikabajyana mu maseminari, mu nzu bigishirizamo, bamaramo igihe kinini biga, kandi igihe kinini babiga ibijyanye n'idini gusa. Usibye igice cya secondary, cya seminari, niho biga ubumenyi rusange na religion nyinshi bien sûr, ariko iyo umuntu arangije segonderi nta kindi yiga. Buriya abantu bize amagara seminari baba bavuga ngo ni abanyabwenge, ariko kera nta na diplome bagiraga. Sinzi niba seminari gitanga diplome. Umuntu agenda akubita imyaka 10 yiga iby'idini, icegeza amatwara by'idini, uko wigisha abantu kuva ku mana yabo bakayoboka iy'abaromani. Ni ukuvuga iyo umuntu rero amaze iriya myaka irenga 10 muri seminari,
aba yaramaze kwangirika kubera impamvu eshatu zikurikira. Iya mbere, aba amaze igihe kinini arya adakora, ntabwo aba yarigeze yiga gukora. Icya kabiri, baba baramubeshejeho mu buzima bwiza, baramumenyereje kuryama ku gitanda cya wenyine, kurira mu cyumba cya wenyine, kwambara imyenda ye wenyine nta wundi muntu bambarana, kubaho wenyine, kwirirwa wifungiranye mu cyumba. Aba yaramaze kuba solitere, egoyiste, umuntu mubi kuri sosiyete. Iyo rero asohotse agiye kuba padiri, ntabwo ashobora kwemera gusubira mu buzima busanzwe kuko aba ari ikigwari. Ntiyigeze ahinga, ntiyigeze akora, ntiyafashe ingwa ngo yigishe, nta kazi azi. icyo azi ni ugusobanura Bibiliya gusa, kandi amaze imyaka 10 yiga, byo biramworoheye cyane. Ni ugucengeza amatwara ya Roma, abaturage bagatura, bakazana amagi, akarya umurete, akarya inyama, bakaragira inka, agakamirwa amata, nta kintu akoze, abona ubwo buzima ari bwo. Ku bijyanye no kubyara baramubwira bati si ngombwa kuzana umugore n'ubundi uri pere, abantu bose bazaba bari muri eglise n'abawe. Buriya padiri ni umuntu wiyemera cyane. Iyo ari kubona abakristo aravuga ati abana banjye. Padiri nicyo bivuga, buriya ni padire, ushaka bavuga ni pere nyine, ni papa. Ni papa buriya abakristo. Padiri aba ari umubyeyi wabo, nawe ibyo barabimwigisha kugeza igihe bimugiramo, ku buryo rwose bavuga ati abana banjye. Uwo muntu nawe rero si muzima. Buriya abakozi b'Imana benshi bahuriye ku kintu cyo kuba barangiritse. Ibyo rero nibyo bintu bibagaragaza. Ni ubuswa bukomeye. Ubundi bakabatoza akarimi k'ubushukanyi, muzajya mwumva amajwi bakoresha iyo bigisha. Tugana ku musozo rero, ubundi nta muntu n'umwe ukwiriye kwigisha umuntu Imana aho ava akagera. Umuntu wese uhagarara imbere y'undi agiye kumwigisha icyo Imana ari cyo, ni umushukanyi, kuko umuntu muri kamere ye avuka azi gutandukanya ikibi n'ikiza. Kandi Imana y'umuntu ikwiriye kuba iri muri we neza, ku buryo udakeneye kuyimwigisha, kuko Imana y'umuntu yagombye kuba ingana n'ibyo atazi. Bishatse kuvuga ko uko yagenda yongera ubumenyi, Imana ye yagenda irushaho kuba ntoya, akarushaho kwigenga, akarushaho kunezererwa. Ntabwo Imana y'umuntu ikwiriye kuba ikintu uhora kwibutsa buri minsi 7, buri ku cyumweru abantu bajya kwibutsa Imana. Neza umuntu akabara imyaka 50 yiga Imana atarayimenya, ahora acumura kandi barabimwigisha. Ni uko bamwigisha ibintu bitari byo. Abigisha Imana bose rero ni abagome, ni abashukanyi bagamije indonke, kuko Imana iba mu mutwe uyemera. Imana iba mu muco w'abantu, nta kindi. Icyo twavuga ni uko imyemerere ya Kiyahudi ari imyemerere ikoroniza, iteza ubujiji buzateza ubukene, ubukene buzateza umubabaro uhoraho. Niyo mpamvu n'ibihugu byateye imbere nyine ubona biba byaritandukanyije na Bibiliya. Kandi niyo mpamvu uzabona abakristo bizera Imana bahorana utubazo. Buriya umukristo ajya mu ruhame akarira neza ari umuntu w'umugabo cyangwa w'umugore, ararira kubera akababaro, ararira kubera ko yahamutse, ararira kubera stress. Imana ya Kiyahudi irahamura, itera ubwoba, irica, irakenesha. Twirinde amadini rero, aya madini y'inzaduka, amadini ya Kiyahudi twirinde amatorero yose ashingiye ku gikristo. Tuyoboke itorero gakondo, tuyoboke itorero ry'igihugu, tubeho, dusome ibitabo byose, twige, tumenye, twibohore, tugire ukuri, tuyoborwe nako. Ntabwo dukeneye bishop, ntabwo dukeneye apotre, ntabwo dukeneye padiri, ntidukeneye musenyeri, ntidukeneye pastor, ntidukeneye umuntu dusomera Bibiliya kandi twarize. Tugire ubuzima bwiza, tujijuke, tubeho mu mucyo. Murakoze, naho butaha.